Hi. Ako watinze. Ngwena ari kuba nutsuhuza. Ko watinze simeze mba. Kandi ibyo nibyo nanga. Ako nyine nawe watinze nese nange kukubwira ko wabikoze kandi byabaye. Wakubwira. Kandi abagabo nimwebera amakosa yayo. Oya reka manze nkubwira. Ibaze ko ngera ateze motari akampagarika epfo wanze ko no kuza kuntwara. Isi ko rero kubwira umutiri bugusige ukaza nyine ugakomanga hanamayobera harubwo se harimo amenya. Akebye tubyihore wanze. Nawe ushaka kumagara ibuze. Oya kare umeste. Nazine. Usubizo agaranye. Sheri kaduhere kuri bya bindi twari twamenye ko ejo bundi ari exam tugomba gukora uzarusha ngenza kugurira n'ubwire ibintu bubiretse abone iki kandi tugiye kwiga urabona ibi ngere byo by'ingenzi se byo kunyakiriza wakabaye none ahanga uri kunyitaho ubwo ariko rega twari tugiye kwiga nta nubwo nkumbese nakoze ubeye dushaka ageraho ibyo bintu byawe byo ibi ngibi n'ubundi aracyari igihe turaba tubyiga ugomba kubanza kunyitaho ukanamakeye ariko iminota mike se ubundi kibazo ufite n'iki reka tugiye kwiga aya ntari kandi ikindi umenye ko turi mu rugo ibaze nka mama turutse hariya mu gikari ntabwo ari ikibazo ibaze iyo turi ku ishuri n'ubundi tuba turi mu byo kwiga nyine tutagomba kwiga reka nicyo cya tugomba gushyira imbere mu bintu byose byemba barubanza ubyibagirwe byikure mu mutwe turabikora nyine wirakara kaniba imbe mbishyiza si uvaho ariko noneho si ubwiza usigaranye oya se kandi negera neza ariko banze ndebe n'aka kana kahise meze neza barakeye pe birenze ariko nawe uri kuntera isoni ese baracyagira isoni cyane ntabwo ndi umuntu akwiye kugira isoni kubera iki se negera ariko neza banze nkumve neza dore hano bwa ngo herotse reba ngaha ndeba amaso ari ingaravu uri gukorengera oya ntabwo nikanze uriya ni mama wanjye ni mama wawe muraziranye se ko wikanze oya mama wego uyu ni umunyeshuri twigana ariko turi muri iki gihe hari ibintu tugiye gusubiramo umunyeshuri mwiga turafashanya mu masomo mwiga mufatanya kubivuga nyine ni uko ari byo yari ari kumfasha ntabwo twiga dufatanya nawe mbese mama wanjye muraziranye mbese nuko asanzwe dufatanya gusa ariko sha murasi mbese ko umubonye ukikanga nawe akakubona oya nta kibazo ibyo ngibyo biyitaho cyane ashaka ubwiza ufite wewe nawe yinde urasa neza yego ahubwo se bambwire bangaye nyine urashaka uramanuka muri koridoro imanuka gusa kugera mu gikari hepfo gato ndaje no mu ofisi waretse ko uri muranika mbabarira ndagira ngo mubaze asi waretse kunika mbwiza ukuri nteza amatwi mbaza neza ariko mbaza neza utanika unteza amatwi umwana wanjye muziraniye he nyine ndekora ese kuri kugura muraniga mbwiza ukuri umwana wanjye ntabwo mwajyana kandi byose ndabivamo ariko vana iterabwoba mbivemo ntubivemo ariko uraba utararyamanye n'umwana wanjye vana iterabwoba aho ngaho bandekura wahita ubona ukuntu ndi igenda ese wandekuye
umwana igira icyo ubundi ubungu ibyo ubizi wibeshye wahita ubona ububi bwanjye nanjye nkahita nisubiraho none byose bigarangira vaniterabwoba ho yewe nta muntu ujya unkanga vaniterabwoba kabivamo nubwo ndi kubisobanukirwa njye ndumva nari muri mu byo kwiga waje se kuje umeze gusa byagenze tuza wihirika nta kibazo umeze neza nta kibazo nta kibazo kandi ndi kubona wakonje ntazi ukuntu umeze nta kibazo umeze neza umeze neza ariko ko ndi kubona ukonje wabaye bored cyane ahubwo okay kandi mbe mbiparitse kwiga ufite iki kibazo wakomeje kwiga se no utameze neza kwiga ntabwo byakunda nawe urabizi byagenze bite ahubwo ugenda umuntu ataha gusa uri kumva ntabwo nabishobora si ikibazo nta kibazo ntacyo sinabaye gusa nyine nuko numva nameze neza ndumva nshaka kugenda kabika umeze neza meze neza nta kibazo ariko kugenda. nyine ndumva ukuntu nyine kwijyana cyo kwiyumva ukuntu ntabwo gusa wabikora bagutaka kugenda kakanya si ubwo bikareka nishimye nta kibazo nta kintu binatwaye tu urenda nta kigendo cyawe kubera ushyitaraza ntumwakire koko nyine ni uko hari utuntu nari nzi kubanza kureba nyine nari kuza kubikora twarigeze kwigisha mwana guteka bitari na ngombwa cyane ngombwa kugera mu rugo ugataha nta kintu ufashe mama akagufashe ndabikora ngaho muryohere nyine mama niko ateye ntibigutunguye umuwarika afite umuco ni cyane nyine ni ibisanzwe okay vuba nyine twige byo kwiga kimeze neza se iyo hari se njyewe nawe ariko buriya ariko wakibyukiyeho cyane reka ninywere nyine ubu nta kundi yego ako se ngenda nkutamo nta kibazo aya ntabwo ndi bubyemere nta dusomane niko fresh njyewe maze kunywa inshuro zimwe inshuro imwe yonyine atuma kandi nanjye ryanga no bwakanga sore cyinshi ariko ndagukunda meze biteze meze nabi iminsi myinshi bishize utaza no kundeba ariko mbere na mbere sheri ndagukunda ndagukunda cyane ntubizi se uri uwa mbere ndagukunda namba wani mu bazima n'abapfuye
ntabwo bizize akuze ko nawe utari uw'intara ntabwo uzi ibintu biri kubera intanga bazima n'abapoyiro namba 1 kabisa akurasa neza kubera unkunda kanga ukunda kubera njye eko bana urakoze cyane none uza akantu noneho ubu ndi kugutegurira kukujyana ku mazi hagana warubizi ku Gisenyi kuri hoteli ya mbere mu gihugu muri Nyarugenge noneho ubu nikakujyana kagushyira mu mazi uzi ko oya uretse gato uzi ko akundi ifi nyine igenda mu mazi ndiko shaka ko nge nawe tuzagenda turi mutumarayika turi kugenda mu mazi oya tukicara ku nyanja tukazaza tuvuga ngo ni baturoberi ya fisi numva se ngo bakuroberi fasha tangemo bo kugigagenda ari nakandi kantu nakuzaniye hagati agakofi agakofi urayitegereza ukabona ari umiriza ndabikoze umiriza ndebe gake umiriza uri mukabone kabwire nyine kanuru rebe ubonye iki bibi uwo sheri izi ndabo zirahenze ibi wabiguze ibintu waciye gutya oya ntabwo nabiciye izi ziba ahantu hahenze cyane ariko izi ndabo zirahenze turabona twiza shyiraho urebe uri umukire mufite amafaranga ubu ntabwo warwangura ururabo rwiza sheri ntabwo uzi imishinga dufite imbere yacu mbese imishinga amafaranga usanga ni menshi kuri wowe oya dufite imishinga myinshi ntabwo ari ngombwa oya zishiriye uzi ko ngukunda wirakarayo so shaka gutuma ndira ntutume ndira shiri reka ngushyiraho nkwereka ariko shyiraho nkwereka arenda wigira gutyo tunabona atari sawa barakoze cyane ariko nawe wari undakariye reka nanjye nzi utuntu two gutegura abantu baguteguye kabisa ndaguteguye gusa tunasa neza nubwo nyine utatoguze iyo